mwana agiye kudukoraho uyu mwana ese nataka kizuba rimwishu uzabimenye ese nataka kimvurire kumunyagira uyu mwana imvura ni munyagira nawe umuhetse nawe umutwaye ntiri bugusiga kandi nawe ni kunyagira n'umwana aranyagira nawe ubwawe ukeneye umutaka kandi umutaka w'umubyeyi ni utwikira umwana imana ituganze cyane abantu batari bwisuzumije ngo bamenye ko umwana ameze munda bamenye uwo bagiye gutwita uwari bamenye n'uwo babyaye ngo banakurikirane kuko umwana ari muzima mwuka wera we azanye icyumvirizo aje gusaka kuko ikintu yatanze ikintu cy'agaciro niba urahawe umwana ufite agaciro uyu munsi ukaba wowe ukigendana icyubahiro kandi umwana yaratakaye bagiye gusuzuma inshuti zacu bakunzi b'imana bakunzi b'ijambo ry'imana bakunzi b'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo turabasuhuje cyane tubashimira yuko mugenda mufatanya n'iyobokamana TV gukwirakwiza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo mbese muraho murakomeye aho muherereye hose tubanje kubasuhuza mu mujyi wa Kigali mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba muri diaspora mu bihugu bitandukanye ku mugabane wa Amerika ku mugabane w'i Burayi muri Australia muri Oceania n'ahandi hose mwese aho muherereye mwumve yuko muri abakunzi bacu kandi tubahoza ku mutima nimwe mutuma tuzinduka kugenda dushakisha inkuru hirya no hino bikadutwara byinshi kugira ngo tuzibone ariko tukazibazanira kugira ngo ubugingo bwanyu bukomeze guhembuka kandi muradushyigikira mu kuzisheyaringa mu bitekerezo mu nama ndetse no mu bundi buryo bwose bwabajyana na Yesu gutabara abandi nibo bagenda bagabana umugisha y'Imana murabona rero ko n'ubundi turi kumwe n'umukozi w'Imana reka dutangire tumuragiza Imana kugira ngo mukanyaze atugezaho ijambo ry'Imana nk'uko nyine yari teguye mana mu izina rya Yesu turagushimye tugushimiye yuko uri Imana nziza uri Imana ikiranuka muri byose uri Imana idukunda cyane uri Imana ikunda abantu bayo niyo mpamvu wahagurukije abakozi bawe kugira ngo baze batubwirize ijambo ryawe uri Imana data wera Imana itarobanura ku buto n'Imana itajya yumva amabwire umuntu ushobora kukwaga akagusebya ku wundi ariko wowe Imana kubera yuko uri Imana wirebera uramanuka ukirebera nta muntu waguteranya n'umuntu nta muntu wavuga nabi umuntu amubeshyera ngo ubyemere bigendereho nicyo dukukundira yuko mu bumara bwawe uri inyangamugayo ikara byo gukora byose mu binyango bunyangamugayo bwawe datu umujakazi wawe ari imbere yawe agiye kutubwiriza ijambo ryawe ndakugize cyane kugira ngo reka imanda ubundi wivugire icyo washatse mwami ko ijambo ryawe rikora mu mitima y'abantu bawe data wera n'ukuri reke mwami imana n'ukuri datu gisohoreshe ubugwaneza bwawe ngaho imbaraga zawe n'igitegeko cyawe n'igikundiro cyawe nibubeho mu izina rya data kose ry'umwana n'umwuka wera Amen. Amen. Turabasuhuje cyane. Murakoze cyane. Namakuru makuru. Mese. Murakomeye. Turashimye Imana. Ikaze n'undi kuyoboka Imana TV. Murakoze. Muduteguriye ibishyi noneho. Uyu munsi Imana yashyize ku mutima wanjye ijambo rivuga ngo itegereze neza uburyo utwaye agakiza utabuhetse ingobyi umwana yaratakaye kera. Itegereze neza uko uhetse agakiza udaheka ingobyi umwana yaraheze kera. Yego. Okay, ni ijambo risobanutse, ni ijambo ryumvikana, ni ijambo nyine ryiza ugiye kutubwiriza. Reka rero imbaraga n'amavuta y'Imana bikorane nawe ubundi utubwire ijambo ry'Imana. Murakoze Imana ibahe umugisha abakunzi b'iyobokamana TV mbasabiye umugisha mwese n'abashya kuri yo Imana ibahe umugisha kubera yuko uteye intambwe imwe ashaka Imana Imana itera 99 imusanganira rero ni mukaribia paskazi nkuko tumenyeranye kubahingukira kuri iki kiganiro cy'ijambo ry'Imana ndo umubyeyi w'abana bane ukijijwe n'umutware umwe sengera mu itorero Pentecote mu Rwanda ADPR Imana y'amahoro ni duhana umugisha uyu munsi rero Imana yaduteguriye ibyo kurya by'ubugingo muri iki gihe cya Pentecote buri wese ni ukureba ko agifite umwana cyangwa se niba umwana agifite agaciro Imana itugirire neza cyane
turasoma mu butumwa bwiza turasoma muri Yohana wa mbere ni igice cyawo cya gatanu turasoma duhereye ku murongo waho wa munani turasoreza cyane tunahatinda kuri cumi na kabiri umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyo kwizera Yesu n'amaherezo yabyo ibihamya ni bitatu umwuka n'amazi n'amaraso kandi ibyo bitatu birahuje ubwo twemera iby'abantu bahamya iby'Imana ihamya birabiruta kuko iby'Imana ihamya ari ibi ari uko yahamije iby'umwana wayo uwizera umwana w'Imana abafite uko guhamya muri we naho utizera Imana abayise umunyabinyoma kuko utemera ibyo Imana yahamije ku mwana wayo kandi uko guhamya n'ukuri nuko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho kandi ubwo bugingo bubonerwa mu mwana wayo murongo wa cumi na kabiri ufite uwo mwana ni ufite ubwo bugingo naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana kugira ngo mumenye yuko mufite ubwo bugingo buhoraho kandi iki nicyo kidutera gutinyuka imbere ye nuko atwumva iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka kandi ubwo tuzi ko yumva ibyo dusabye byose tuzi nuko duhawe ibyo tumusabye Imana ishimwe cyane ndagira ngo nkubwire ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo ariko udafite umwana nta bugingo buhoraho Imana iduhamirije neza ko ibihamya ari bitatu ni umwuka n'amazi ndetse n'amaraso ibi bitatu rero niba abantu babihamya n'Imana ibihamya kurenze uko abantu babihamya biravuze ngo iki Imana iduhamirije kuri uyu munsi nuko agaciro ari umuntu ufite umwana wayo Imana ishimwe ndagira ngo nguhe agatekerezo k'umubyeyi umwe wari umukiri Imana yamuhaye ubutunzi arakira cyane ku rugero rushyitse ariko igihe kigeze mu kwa kugwiza ubutunzi abura umwana amaze kubura umwana afata igihe cyo gusenga yinginga Imana aravuga ngo ariko Mana kubera iki wanyimye ikintu cy'agaciro ese kuba mfite amazu meza kuba mfite amamodoka meza kuba ndya neza kuba mbanye n'abantu bose amahoro ariko nkaba nafite umwana bimaze iki arasenga yinginga Imana amaze kwinginga Imana iramubwira ati n'umwana ushaka bati ni ukuri naho wasubirana ibi byose ariko ukampa umwana waba ungiriye neza ndagira ngo nkubwire ngo igifite agaciro ni umwana akomeje kuba imbere y'Imana ahura n'umuhanuzi ukomeye aramubwira ati rero kugira ngo ubone umwana hari urutare ngiye kukujyanamo uru rutare rero urwinjiremo numara kurwinjiramo wowe urebe ariko muri byose ntuze kwibagirwa yuko ufite icy'ingenzi bujya yaje guhabwa umwana Imana imaze kumuha umwana agira ubukene bukabije bubi arakena ni ukuvuga ngo nyine iyo ushaka kimwe igifite agaciro nicyo uhabwa yabonye umwana muri ya masengesho arakena amaze gukena yongera kuza gusubira imbere y'Imana aravuga ati kubera iki umpaye umwana ikizamutunga ni iki aribwo yajyanywe muri rwa rutare ndagira ngo nkubwire ngo urutare ni Yesu ibintu byose ushaka Imana yabinyujije mu mwana wayo niyo mpamvu
nakubwiye ngo ufite umwana ni ufite ubugingo arangije muri rwa rutare hari hari mu butunzi bwose bushoboka iyo buva bukagera yagiye ahetse umwana amaze kwinjira muri rwa rutare areba ahantu muri etage imwe ashyiramo umwana yururutse umwana ariko asigarana ingobyi amaze kururutse umwana bamuha amasegonda yuko muri bwa bukene bw'uko yabonye umwana akaba yarasubiye mu bukene yongeye gusenga asaba umwana yumva uwagiye kumuhesha ibyo ashaka kugira ngo umwana abeho ari kugenda amubwira ni rero wihanga ibyo ukora byose ntiwibagirwe icy'ingenzi akagira ngo icy'ingenzi ni niya nzu nziza agiye kongera gusubirana akagira ngo icy'ingenzi ni ya modoka akagira ngo icy'ingenzi ni ya business akagira ngo icy'ingenzi ni bwa bucuruzi ariko ntiyagira umutima w'uko yarambitse umwana muri rwa rutare ati yewe ibyo usohora bisohore vuba ni iminota ku minota ariko ntiwibagirwe icy'ingenzi ibyo utwara bitware vuba ariko ntiwibagirwe icy'ingenzi mane dutabare cyane iminota ku isaha igeze arasohora ubutunzi asohora amasu asohora icyo yifuza cyose cyatuma yongera kumenyekana cyatuma yongera kugaragara ariko urutare rurinda rwongera isaha igera gwifunze adasohokanye umwana yikabakabye asanga afite ingobyi umwana yamutaye muri rwa rutare imana idutabare cyane niyo mpamvu naje kukubwira ngo itegereze neza muri urutare winjiyemo rw'agakiza rwo gushaka Yesu urebe ko utashatse ibyo aguhaye by'umumaro ukibagirwa yuko winjiranye ubukene muri Yesu ariko ufite umwana Imana itutabare cyane niyo mpamvu naje kukubwira nyobowe n'umwuka wera w'Imana umwana niwe ufite agaciro mu by'ukuri ibyo yasohokanye byose nta mwana bimaze iki ujye uzarebe urugo rutaragira umwana rusenga rugasaba umwana iyo rubonye umwana n'umwana azana n'ibye byose Imana idutabare cyane mujya mukunda kubibona abantu babyaye hari abantu bane ngira ngo tuganireho umuntu wa mbere n'umuntu utaratwita uyu mwana umuntu utaratwita uyu mwana niwe uri gusenga avuga ngo mana wambabariye ngatwita umwana wangiriye neza ngatwita umwana umuntu wa kabiri ni umuntu utwita umwana umuntu wa gatatu n'uwabyaye uyu mwana uwa kane n'urera uyu mwana Imana idutabare cyane aba bantu rero bane bose bakwiye kwitonda bakwiye kwigengesera ufite umwana niyitonde nk'uri kumusengera ataramugira uyu nguyu utaragira umwana afite amasengesho ari gusenga mana wampaye umwana mana wampaye umwana niwumpa nzagukorera numumpa nzagushima numumpa nzaguhimbaza numumpa nzakwamamaza mbese agaciro kubera akazi ari umwana harimo arasenga asaba iki umwana kubera akazi ko ufite umwana niwe ufite ubugingo kandi umuntu ufite umwana afite icyubahiro iyo ugiye mu modoka baraguhagurukira iyo utwite baguha inzira agaciro ni umwana uyu muntu ufite utaramutwita arimo gusenga ngo amusabe ese koko ufite inyota yo gutwita umwana ufite inyota y'umwuka wera ko ufite umwuka wera ari ufite agaciro ese waba uri gusenga uri gusaba umwana ngo nawe ugire agaciro imana ishimwe uwo utwite ugendera ite iyo nda
uyu mwana utwite muri uri kumugendera gute wowe mutwite genzura neza ko wujuje ibisabwa wowe utwite uyu mwana uteguye iki gute ibyangombwa by'uyu mwana ugiye kuzaguhesha ubugingo Imana idutabare cyane umubyeyi utwite umwana hari igengesera umubyeyi utwite umwana ntabwo apfa kuvuga ibyo ashatse umubyeyi utwite umwana ntabwo yambara uko abyumva umubyeyi utwite umwana arahugwa arahugwa uyu mwana utwite muri iyi nda ajya gutera guhugwa ukagira guhugwa ukavuga ati ni ukuri muzwi ibini muzwi y'indyo muzwi y'imyambaro Imana itugirire neza cyane umwana utwite mu nda ujya kwa muganga ese kwa muganga waripimishije kugira ngo barebe umwana ko ayicaye mu nda neza ese umwana utwite waba uzi neza ko ameze neza mu nda ya ese mubyeyi ese musore ese mukobwa umwana wawe ameze ute mu nda uramusuzumisha ese wibuka yuko iyo umubyeyi atwite ajya kwa muganga bakamutera urushinge rumukingira yewe mubyeyi utwite uyu mwana wari ikingije yewe mubyeyi utwite uyu mwana wagiye kwa muganga bareba imikurire y'umwana ese urya indyo yuzuye kugira ngo umwana akure neza mu nda ese waba uzi neza ko umwana yonka bajya bavuga ngo indiro ese koko mwuka wera ari muri wo waba ujya ujya kumusuzumisha ese niba umwana utwite utaramusuzumisha ubwirwa n'iki kari muzima ubwiwe n'iki ku mwana utwite ari muzima Imana idutabare cyane uzakura icyubahiro he icyubahiro bakiguha kubera kutwite ariko se uramutse ubyawe wapfuye uramutse se utwite ikinyamaswa ushinzwe gusuzuma ushinzwe kukubwira ko umwana hari abantu bavuga ngo njyewe nta kibazo ati umwana ni muzima ndagira ngo nkubwire ngo muganga wawe ninde muri iyi nzira y'agakiza nk'umuntu utwite ese witabira randevu za buri munsi za muganga kugira ngo agusuzumire umwana ariko ubundi niba umwana utwite hagutera guhugwa ukaba udahugwa uri mu rugendo rujya mu ijuru ryo kwandi urw'ibya urw'ubusinzi urw'ubwesikoro urw'ishyari urw'inzangano urw'amacakubiri urwa kuko umwana ntabwo akwemerera kurya ibyo ushaka byose umwana ntabwo akwemerera kwicara aho ubonye umwana ntabwo akwemerera kugenda ingendo zose ushaka ntabwo akwemerera kwambara inkweto no oya ntabwo akwemerera kwambara ibigufi umubyeyi utwite arikwiza niba utikwisha umwana arugarijwe Imana idutabare cyane Imana itugirire neza ese waba uzi igihe umwana wawe amaze ushobora kuba utazi n'igihe watwite uyu mwana kuko igihe wasengaga ushobora no kuba waramutwise ntumenye ko umutwite niyo mpamvu ukwiye kwisuzumisha kandi kwisuzumisha nta kindi gisuzuma n'amasengesho amasengesho arasuzuma amasengesho akumenyesha niba umwana ari gukura amasengesho akumenyesha niba umwana urugero ari gukura mu nda Imana ituganze cyane niba utihesha agaciro k'uyu mwana ufite mu nda
uzihesha agaciro ryari imana itutabare cyane kandi imana ituganze ese umwana uramwumva munda icyumvirizo ni amasengesho icyumvirizo ni uguca bugufi icyumvirizo ni ukwinginga imana ikaguha amakuru amasengesho ni urufunguzo ruguha amakuru yuko umwana ameze amasengesho ni yaguhesha amakuru niba uyu mwana koko azatuma ugera ku bugingo imana ishimwe genzura umwana umupimishe kwa muganga ni ukugana amasengesho reka tugende ku mubyeyi wabyara mubyeyi ukikiye umwana haleluya uyu mwana yambaye imyambaro imeze ute uyu mwana nubwo wamubyaye mu bukene nubwo wamubyaye mu bushomeri nubwo wamubyaye mu buzima bugoranye mubyeyi uyu mwana nubwo uri mu bukene uyu mwana arafurirwa ese mubyeyi uyu mwana arara muri supaneti reka nkubwire uyu mwana niba utamuraza muri supaneti imibu ibikeri inzoka zose zimwe zigenda mu nzu zambeba zose yo mana we uyu mwana afite akaga uyu mwana afite agahinda uyu mwana afite ikibazo ibinyabwoya bigenda byenda mu nzu ntabwo byaba byaramugiriye nabi kubera ko ubusirimu bwinshi bwatumye umwana utamushyira muri supaneti supaneti ntabwo ari abakene cyangwa se oya supaneti ni iy'umuntu wese ukeneye ikintu bita uburinzi protection kandi umwana urara muri supaneti mama wiwe nubwo yaba atari hafi aho uyu mwana bafite uburinzi iyi supaneti irarinda uyu mwana imbeba zamuruma amaguru n'amaboko uyu mwana umurinzi mibu yamurya akarwara malariya uyu mwana umurinze samarijosi twadusererebanye tugenda kubibambaza uyu mwana umurinzi inzoka uyu mwana umurinzi ibinyabwoya na zambeba zo mu nzu imana itwiteho mubyeyi wabyaye umwana umwana ukaba ubufite ukaba ugenda uririmba ko ufite umwana uyu mwana nta mibu yamukubise ese uyu mwana ari muri supanete aramutse arize wamenya ko akeneye ibere ariko arize warimuhaye atari muri supanete adafite urukingo mani dutabare cyane wajya kureba ugasanga umwana inzoka imuri iruhande imana itwiteho cyane muhanuzi muvuga butumwa munyamasengesho ufite umwana genzura umwana kontrola umwana ufite uyu munsi ko yaba nta kintu cyaramuriye uzi ko hari igihe umwana arwara amavunja ese ubwo umwana urwaye amavunja bafite agaciro nta gaciro bafite na mama wiwe nta gaciro agira kuko atitaye ku mwana kuko umwana niwe uhesha nyina agaciro niba umwana wawe afite ikibazo na nyina nawe afite ikibazo niba na nyina afite imirererwe mibi n'umwana ararerwa na niyo mpamvu nakubwiye ngo kontorora uko uba mutwise ukontorore n'uko umutwite uyu munsi urebe niba umwana afite uburinzi mubyeyi ufite umwana uyu mwana uzi umujyana ku gipimo ehe uyu mwana igipimo kiwe ni kugeza mpaka ukuwe mu mubiri
iyo ukimufite uyu mwana ni uzaguhesha ubugingo niba azaguhesha ubugingo haraho wiraye haraho wiraye umwana ni wamushyira muri supernet imbeba ziramwataka ibinyabwo imi za marishos ukavuza kumbi nabwo witaye ku mwana uyu mwana umugaburira indyo yuzuye uyu mwana nabwo afite bwanyi uyu mwana ntabwo akwiye kujya mu kigo nderabuzima mu kigo nderamasengero mubyeyi ugitwita uyu mwana yarakubwiraga ati mama rero brushete yo kwa Nyirangarama niyo ifite agaciro kandi utuye Nyarugenge mbwira ukuntu Nyarugenge hari brushete ukajya kwataka iyo kwa Nyirangarama nuko nyine uyu mwana ashaka brushete yo kwa Nyirangarama uyu mwana hari igituma akwemerera guhaguruka ukajya gusengera ikanyarira kizabonwa kuri prayer mountain uyu mwana nukugira ngo azaguhesha ubugingo ugomba kumenya ko nahandi hose na Yesu Kristo yatereraga umusozi uyu mwana ukajya kumusuzumisha kuri uwo musozi ukamenya amakuru y'umwana utwite n'uwabyaye hari gabujya nubwo wamubyaye wajya kumenya amakuru ukamenya uko umwana ameze ati mumbwire muganga uyu mwana ko adakura n'ibiti ati yagwaye kwa sharuko he hatarwaye marasme arwaye marari iyo ukiza amahirwe aleluya ukamenya ikibazo umwana afite n'umuti ntabwo utinda kuwubona nutita ku mwana nawe nta gaciro ufite kuko uyu mwana umuntu umufite niwe ufite ubugingo uyu mubyeyi yitaweho kubera ko afite umwana uyu mupapa yitwaweho kubera ko afite umwana Imana itugire neza cyane rinda umwana kuko umwana niwe ujya kugwesha agaciro uyu mwana se mubyeyi afite umutaka uyu mwana afite umutaka uyu mwana afite aka agashora bamurenzaho cyangwa umwana iyo muhetse nuko nyene byo bihagije uyu mwana mwana udafite umutaka uyu mwana afite burinzi bwoko niba nta mutaka umwana afite kosha umutaka uyu mwana ataza kunyagirwa kosha umutaka uyu mwana izuba ritamwica kosha umutaka kuko umutaka ufite agaciro uyu mwana agiye kudukoraho uyu mwana ese nataka ko izuba rimwisha uzabimenya ese nataka ko imvura iri kumunyagira uyu mwana imvura ni imunyagire nawe umuhetse nawe umutwaye ntiri bugusiga kandi nawe ni kunyagira n'umwana aranyagira nawe ubwawe ukeneye umutaka kandi umutaka w'umubyeyi ni utwikira umwana Imana ituganze cyane umuntu wa kane ni umuntu ufite umwana ukuze uyu mwana ukuze mubyeyi aho nuvuga ngo yarakuze najye mu nzira yigenze uyu mwana bajura uyu mwana ibisambo uyu mwana abagome uyu mwana bicanye mubyeyi we wowe uri kuvuga ngo umwana yarakuze ntabwo umwana arakura gute se ntabwo arakura atarakugeza none se niba umwana atarakugeza ku ntebe kandi intebe ni iy'icyubahiro intebe ni ubugingo uyu mwana atarakugeza ku bugingo urumva yarakuze gute hari abantu mwataye abana ngo biyobore ese niba utaye umwana wowe usigaye uri iki ko ufite agaciro ufite umwana niba umwana wavuze ngo yakuze usigaye wiyobora umuntu udafite umwana utagifite umwana nibyo avuga ntibivugika
nibyo akorana nibikoreka kuko nyene numuntu uraho nyene mbese no mupagana arenze no kuba mupagana umwana nabwo arakura kandi ubwo aracuka musigese abajura baramuhita musigese ubuse ntaba ari hanze mu buzima busanzwe babuze abana b'imyaka itatu b'imyaka itanu hati nabuze umwana umwana wanjye amatangazo agataha reka nkubwire niba waranamubuze tanga amatangazo ikiteye agahinda k'abarokore ni uko babura umwana nibatanga amatangazo bavuga bati yemwe yemwe bantu muzi kwinginga nimutwingingire umwana yaraheze kera ivu umwana yarataka reka da bihagazeho barimo baragenda nk'abantu bagifite umwana barimo barahanura nk'abantu bagifite umwana barimo baravuga ubutumwa nk'abantu bagifite umwana kandi umwana bararangaye bitwaza ko umwana yakuze bitwaza ko umwana yigenza umwana baca mu myanya y'intoki reka nkubwire wabuze Yosefu na Mariya aho Yesu yabacikiye urahazi ntibagiye kurangisha bati twabuze umwana niba Yosefu na Mariya barashakishije umwana bakamubona wowe kubera iki wihagazeho wowe kubera iki wumva yuko ugifite umwana kandi umwana yagucitse umwana yacitse nyina kubera iki umwana yacitse Yosefu kubera iki nshime ko we yari afite misiyo Yesu yo kugira ngo ajye kubwiriza abantu reka nkubwire uyu mwana warangaye akaba yagucitse hari ahandi yinjiye hari ahandi yagiye hari abandi bamufashe kandi abamufashe nibagiriye umumaro kandi abamwakiriye haleluya nibagiye guhesha icyubahiro itegereze neza urebe niba ugifite umwana itegereze neza ubungabunge wowe ukimutwite di nakubwira guhugwa uhugwe nakubwira ati haguruka haguruka ugende mu rusengero ugendeyo kuko nibyo umwana yakunze icyo umwana gukundishije ugikunde icyo umwana kwankishije ucange mane tugire neza cyane yemwe yemwe mukimufite ni mukuru umwana muba Yosefu na Mariya baryamye mu gicuku cya nijoro marayika arabasura harababwira ngo Yosefu we hungisha umwana na nyina we kuko Herode ashaka kumwica Yosefu afatiraho ariko wiyubwiwe iyo ubwiwe ngo hungisha umwana ndakurahiye uhita uvuga atari ku uyu muntu umbwiye ibi handusha amavuta handusha kubwiriza handusha guhanura hungisha umwana Herode yakataye kura umwana mu babi kura umwana mu bazima babi umuhungishe hungisha umwana kura umwana mu bantu hari ababyeyi mwabyaye waba uhetse umwana waba uri mu isoko umwana akarira ukamuha ibere akarira ukamurindaza akarira ariko wamukura mu bantu haleluya wamukura mu bantu umwana agaceceka hari igituma umwana atinya igituma umwana atinya nuko abo bantu bari kumwe abona badahuje amaraso adakurura kura umwana mu bantu hungisha umwana kuko Herode ari mu bantu kandi mu bantu niho hava ibigirira umwana na kandi mu bantu niho hari havamo ngaho mujyane mu bantu barakubwira ati ese wabyaye ryari di wabyaye ryari reka turebe uramuhetse umufite mu mugongo kubera yuko Herode nawe amumereye nabi aravuga ati iki cyana di waki hakamurebera mu mugongo nuri bukebuke ngo ugire gutya kubera kumwizeye nubwo umwizeye ariko ntabwo uzikiri mu mutima nubwo umwizeye kagiye kureba umwana hashobora kukwikira umwana muri mu mugo
yewe ufite umwana hungisha umwana ishyamba siryera hungisha umwana urebe icyerekezo umwana ashaka ko wicaramo aba ari cyo wicaramo urebe ahantu umwana ashaka kujya aba ari huki nugera mu bantu ukabona umwana atinya abantu mfana umwana mu bantu nugera mu bantu ukabona umwana yishimiye abantu menya kabo bantu amaraso y'uwo mwana bimeze kimwe Imana dutabare cyane yewe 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 ndakubwira nanjye nibwira wowe ufite umwana umaze gukura witonde niba ukimufite mukure mu bantu niba yaragucitse tanga amatangazo utabazi bagufashe kugushakishiriza umwana impamvu yagucitse bwa mbere umutwite ntiwitaye ku nda ye ari munda bwa kabiri yakubwiye guhugwa ntiwigeze uhugwa bwa gatatu yakubwiye ko ashaka burushete y'ikanyarira ntiwagiyeyo bwa kane yakubwiye yuko wambara wikwije ntiwabyambaye niba utaramukoreye ibyo ngibyo umutwite niba ikibindi amaze kugera ku isi uzamukorera ngo bimunyure karagiteristike cyangwa se imyifato y'umubyeyi yifate yifashe atwite umwana ni nako umwana avuka reba umwana ufite ureba uko yavutse nawe wifuza kumutwita banza upfe ku cyaha fa ku cyaha utwite umwana harega intanga yinjira ahantu hatunganye ntabwo intanga ipfa kwinjira gusa Imana ibanza gusuzuma koko uwaje koko gushaka umwana umushaka wigenzure uko turi twese muri aba bantu bane wowe uri kumushaka ngo umutwite nawe umutwite nawe umubyeyi ari uruhinja nawe umurera kuzi genzura Imana idutabare cyane reka twongereho irindi jambo riri mu bami ba mbere igice cyaho ni cya gatatu ku murongo wa 16 ngo bukeye abagore babiri b'abamaraya basanga umwana bamuhagarara imbere umwe muri bo aravuga ati nyagasani nabanaga n'uyu mugore mu nzu imwe bukeye turi kumwe mu nzu mbyara umwana maze iminsi itatu mbyaye uyu mugore nawe abyara turi kumwe nta mushyitsi wari kumwe natwe muri iyi nzu keretse twebwe ubwacyo ariko ninjoro umwana w'uyu mugore arapfa azize yuko yamuryamiye icyo gicuku arabyuka ankura umwana mu gituza ubwo umuja wawe nari isinziriye amuryamisha mu gituza cye wa wundi wapfuye amuryamisha mu gituza cyanjye mbyutse mu museke konse umwana asanga yapfuye ariko mu gitondo mwitegereje mbona ko atari umwana wanjye nibyari undi mugore aravuga ati oya umuzima niwe wanjye uwapfuye ni uwawe reka tugarukire hanga shuti y'umusaraba umwana ni muzima umwana ni muzima abantu muri kugendana muri uru rugendo mwese mutwite ese ufite ibyiringiro ko umuntu murimo kugendana mwese mutwite umwana we yamusuzumishije ese yaba yari afite kontrole y'uko umwana we ari muzima ushobora kugendana n'umuntu utarakoresheje ibipimo ku mwana we wewe warabikoresheje ariko reka nkubwire kubera kumwizeye nyine ko mwese mutwite aho mugiye kuba muri kumwe uburangare bwawe gusinzira kwawe kuguteye kwibwa umwana hari abantu basinziriye hari n'abaryamiye umwana hitegereze neza uburyo utwaye agakiza utawuhetse ingobyi umwana yaragiye kera uyu mugore yaryamiye umwana ni iki kibaho gituma umwana ashobora kuryamirwa ushobora kuba utwite
ukaba waramusambaniyeho ushobora kuba utwite ukaba warabaye umwisukuru ushobora kuba ibyo wakoze utwite nibyo bizatuma uyu mwana aba muzima cyangwa ntabe muzima kubera uyu mubyeyi ubugoryi bwe n'uburangare n'ibyaha bye byamuteye kuguma yisanzura abyaye umwana aramuryamira kubera iki ntabwo aza agaciro k'umwana iyo aza kumenya agaciro k'umwana yari kuvuga ati reka mbungabunga umwana uyu nawe wasinziriye iyo aza kumenya agaciro k'umwana ntabwo yari gusinzira yasinziriye kubera ko yizeye ko uwo bari kumwe nta kibazo reka nkubwire nubwo wizeye ngo uwo muri kumwe nta kibazo nyamara nushaka kugira amakenga kuko mwese nubwo mutwite ntabwo aho mujya muri consultation kwisuzumisha ntabwo mujyana nta nubwo si aho we yisuzumishiriza niba utazi aho umuntu yisuzumishiriza uramwegera ukamugirira icyizere nkandi imana idutabare cyane imana itwiteho none rero dore hari abantu basinziriye barangije umwana baraza bamukura mu gituzo nuko rero nawe urakangutse mu museke bwenda gucya ngo ugiye konsa yewe gawe ntabwo uzi igihe uwawe bamutwariye kubera yuko nubwo uyu muntu afite ibyo yibereyemo ariko arakuneka ukubwiriza arakuneka ukuhanura arakuneka aho wasengeye arakuneka aho ujya kwisuzumisha ariko we nubwo mugendana ni ukuri kwiyamamagaye si yo ntego afite ntabwo afite intego wabwirwa n'iki niba ataritwitishije kwititwisha ni ukugaragara ko utwite utanatwite ariko mu bigaragara bombi bari batwite ariko nubwo batwite ntibisuzumishiriza hamwe umuntu mutisuzumishiriza hamwe mujya kuba mu nzu imwe mujya kubyarira hamwe kubera iki isubiremo ongera wisubiremo urebe uburyo ki wibwa umwana ubwo uragiye uwiteka imana we runaka ko twasenganaga runaka ko yari umuhanuzi nanjye ndi umuhanuzi kubera iki yamvangiriweho akampanurira wararangaye kandi nawe wari utwite kimwe nawe uburangare bwatumye abarokore basinzira umwana baramwiba none rero tanga itangazo ko wabuze umwana imana ishimwe kuyu we reka nkubwire ubundi iyo ufite umwana muzima umuntu akaza akakwiyegerezaho kugira ngo amukwire iyo ugize ubwenge ukagarura ubwenge urataka hari abantu umwana yapfuye ntabwo wigeze wowe uvuga ko yapfuye ariko uyu munsi uracyavuga ko ari muzima ehe none rero umwana n'ubundi niwe ugarutse kwisuzumira mwuka we azanye icyumvirizo cyo kugenzura niba ufite umwana muzima cyangwa niba ufite umwana wapfuye cyangwa niba waratakaje umwana cyo kugenzura niba ugitwite umwana muzima ndagira ngo nkubwire ngo abantu batari bwisuzumije ngo bamenye ko umwana ameze mu nda bamenye uwo bagiye gutwita uwo ari bamenye n'uwo babyaye ngo banakurikirane kuko umwana ari muzima mwuka wera we azanye icyumvirizo aje gusaka kuko ikintu yatanze ikintu cy'agaciro niba urahawe umwana ufite agaciro uyu munsi ukaba wowe ukigendana icyubahiro kandi umwana yaratakaye bagiye gusuzuma imana itugirire neza cyane imana ishimwe cyane rero bakunzi ba iyobokamana tv ndetse n'abandi bashya umwami ahamagaye muri ibi bihe kugira ngo mukomeze gukurikirana ubutumwa bwiza ndagira ngo nkubwire ngo igifite agaciro ni umwana ndagira ngo nkubwire ngo iki ni igihe cyo gusuzumisha umwana
kugira ngo urebe ko akiri muzima kandi kubamutakaje kugira ngo mwongere mutanga amatangazo babafashe gushakisha umwana kuko harababishinzwe kugira ngo umwana yongere agaruke mu rugo Imana ishimwe nawe Yesu uwiteka yahaye ubwenge ndagira ngo nkubwire ngo ubwenge bw'Imana buracyari muri wowe bwo guca imanza zitabera reka rero nkubwire ngo gerageza kubana n'Imana gerageza kwegera Imana mubyeyi muri ibi byiciro bine icyiciro cyawe niki ese uratwite ese nturatwita ese warabyaye ese umwana ni mukuru itegereze neza uburyo utwaye agakiza uyu mwana iki ni igihe cyo gusuzumisha umwana inkota Inkota mu Befeso 6:17 ho inkota nibwo butumwa bwiza ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rero niryo riri gusuzuma, ni naryo rije gusuzuma. Rero itegereze neza uburyo utwaye agakiza utaba uhetse ingobyi kandi umwana yaraheze kera Imana ishimwe cyane. Reka dusenge Imana muri iri jambo nkubwira ngo ongera wisubiremo kandi agaciro n'umwana ufite umwana ni ufite ubwo bugingo udafite umwana nta bugingo Imana ishimwe turagushimiye data mu izina rya Yesu uri mwiza urera kandi urakiranuka wambaye icyubahiro ndetse no gukomera ijambo ryawe ni inkota ni inyanja n'umuriro n'urufunguzo n'ubuzima kandi n'ubugingo ijambo ryawe buri wese akimara kwisuzuma uzamuye gufata umwanzuro Nanjye muri uyu mwanya sengeye buri wese uzumva ijambo ryawe kugira ngo ugende umukurikirane naryo urikurikirane iri jambo ryawe risura imbaga nyinshi iri jambo ryawe risura itorero risura isi yose risura umuntu wese uvutse n'uzavuka ijambo ryawe rizahora hari ingume tuzahora turyumva reka buri wese mwami Imana umuhereze guhitamo amenye kumenya icyiciro muri ibi byiciro bine akwiye guhagararamo kugira ngo amenye yuko umaze gukuza umwana ariwe ugomba kuba maso cyane kandi n'utaramutwita umutwise agomba kumenya ngo mbese barera gute umwana banyura hehe bigenda bite kugira ngo umwana abashe kugera kucyo umubyeyi amwifuriza nyemerera cyane rero ijambo ryawe rikomeze riba ubuzima kandi rikomeze kutubera impamba y'urugendo kugira ngo tuzabashe gusohora mu bwami bwawe amahoro urakoze urakarama ni mu izina rya Yesu amen kubahingukiye kuri iri jambo ry'Imana ariko bwa mbere nimero yanjye WhatsApp ni 0787 74 5449 0787 74 5449 Imana ibahe umugisha turabakunda